Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Shalom, Kristu Yesu akuzwe. Turi ku cyumweru cya kabiri cya Divini kuri iyi tariki ya cumi, ukwezi kwa cumi na kabiri, 2023. Icyumweru ni umunsi mukuru, ni umunsi udasanzwe, aho Nyagasani agutumira ngo aguhe ku byiza bye, aguhe imbaraga nshya, agutume. Bavandimwe, Nyagasani ntatubure, ntidukerererwe. Dore ko hari n'abajya gusenga bakererewe, bakaba nk'aba bandi bababura naje. Dore ko hari n'abagenda bagasanga ibice by'ingenzi bya misa byarangiye, ijambo ry'Imana, gutura igitambo cy'Ukaristiya. Rwose ibyo bintu ni ukubyirinda ndetse no kugera mu nzu y'Imana ugasohoka buri kanya ni amakosa. Ushobora gusohoka umugisha ukagucika. Hari n'abatagatifu Romaico na Malikiyadi, abizihiza mazina babo, mbifurije umunsi mwiza. Isomo rya mbere turisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi, umutwe wa 40, umurongo wa 1 kugeza ku wa 5 n'umurongo wa 9 kugeza ku 11. Nimuhumurize umuryango wanjye, nimuwuhumurize, niko Imana ivuze. Nimukomeze Yeruzalemu, muyimenyeshe ko ubucakara bwayo burangiye, igihano cyayo kikaba gihanaguwe. Uhoraho yayihannye, ihanukiriye kubera amakosa yayo. Uhoraho ni umubyeyi, arahana agatetesha, aragukubita ukagwa akakubyutsa. Ntabwo ajya turambirwa na rimwe. Rero Yeruzalemu niyishime, muyimenyeshe ko ubucakara bwayo burangiye, ko igihano cyayo gikuweho. Ikigereranyo cy'Imana nifatira ku mubyeyi. Muzarebe umubyeyi araza agakubita umwana we akarakaye, yarangiza akajya kumuhoza, akamuterura, akamuguyaguya, akamugaburira, bagakina. Ukibaza se wa mubyeyi wari warakaye? Nuko rero Imana irusha impuhwe ababyeyi bose. Niyo mpamvu itabara Yeruzalemu ikayibagiza agahinda kose yanyuzemo. Ijwi rirarangurura riti, nimutegure mu butayu inzira y'Uhoraho, muringanize Imana yacu umuhanda ahantu h'amayaga. Akabande kose gasibanganywe, umusozi wose n'akanunga kose bisizwe, n'imanga ihinduke ikibaya. Nuko ikuzo ry'Uhoraho rizigaragaze, ibinyamubiri byose bizaribonera icyarimwe, bimenye ko Uhoraho yavuze. Naho wowe zamuka ku musozi muremure, urangurura ijwi, wowe uzaniye Siyoni inkuru nziza. Ntutinye, wowe intumwa y'inkuru nziza igenewe Yerusalemu. Rangurura ijwi ubwire imigi ya Yuda uti, dore Imana yanyu. Imana yacu iradutegereje, isi yose ibyumve ko abafite Imana batamajirwa, ko Imana ibategereza mu mpinga z'umusozi cyangwa mu manga, ko Imana ibaherekeza haba mu bunyerere, haba mu zuba, haba mu mvura.
iyo mana ndatenguha nibyo koko dore nyagasani imana araje n'imbaraga nyinshi afite amaboko aje gutegeka durazanye n'iminyago aho yatabaye bamubanje imbere ameze nk'umushumbu uragiye ubushyo akabwegeranya n'ukuboko kwe abana b'intama akabatwara mu gituza cye intama z'imbyeyi akazemera mu rwuri rutoshye ntabwo tuzarumanza ntabwo tuzicwa n'inzara dufite imana mu by'ukuri burya abantu bima amahirwe kandi imana yarayabahaye ariko igihe cya diveni ni igihe imana iduhamagara ati muze musange mbagaburire mbateteshe mbahendahende mbakuyaguye muvandimwe wapfuye utarabona imana wakennye utarabona imana watindahaye utarabona imana ngwino igusure turazirikana zaburi ya 84 uhoraho twereke impuhwe zawe kandi uduhe agakiza kawe twereke impuhwe zawe bavandimwe uwiringira impuhwe z'imana ntacyabura isomo rya kabiri turasanga mu ibaruwa ya kabiri ya mutagatifu Petero intumwa umutwe wa gatatu umurongo wa 8 kugeza ku 14 nkoramutima zanjye hari ikintu mutagomba kwibagirwa ni uko kuri nyagasani umunsi umwe ari nk'imyaka 1000 n'imyaka 1000 ikaba nk'umunsi umwe none rero nyagasani ntatinze kurangiza isezerano rye nk'uko bamwe biha kuvuga ko yatinze mu by'ukuri ni mwebwe yihanganira kuko adashaka ko hagira n'umwe urama ahubwo ko bose bisubiraho bakamugarukira umunsi wa nyagasani uzaza nk'umujura hari igihe turangara ukagira ngo isi twarayibuze umuntu akumva isi niye agakandagira akayumvisha ariko suri iki ndi iki se ntacyo turi cyo iyo tutari kumwe n'imana tuba ubusa ariko iyo turi kumwe na nyagasani tugendana imbaraga tugendana ubutware kuko tuzi ko nyagasani ahinduka imbaraga zacu nitwirare rero ngo tugire ngo twabishyikiriye oya umukristo ntashyikira ahora twaza atera intambwe isumba uko asanzwe umunsi wa nyagasani uzaza nk'umujura uwo munsi ijuru rizazimira n'urusaku rukaze ibiyirimo byose bizakongokeshwe n'umurimo maze isi n'ibiriho byose bizagurumane ubwo rero ibyo byose bigomba kurimbuka kuri ubwo buryo nimwumve uko imyifatire yanyu igomba kumera nimurangwa n'imigenzereze itunganye mwubahe imana mwebweho abategereje kandi mugashaka gutebutsa umunsi w'imana umunsi uzatuma ijuru rizimira rigakongokeshwa n'umuriro n'ibirimo byose bikazayoka ariko nk'uko imana yabisezeranye dutegereje ijuru rishya n'isi nshya aho ubutungane buzatura ntabwo turiho nk'abadafite icyo bizera turiho dutegereje kandi ibyo dutegereje ni iby'agaciro ubimenye hari uko wakwitwara hari uko wabaho niyo mpamvu nkoramutima zanjye mugihe mugitegereje ibyo mugomba gukora uko mushoboye kose kugira ngo nyagasani azabasange mu mahoro muri abaziranenge n'inyangamugayo aya magambo atatu iyo nyasomye numva nibaje ngo se nyagasani nzageza igihe uzazira maze nkubone aho nyagasani azazira azagusange mu mahoro none wigize agashoza ntambara azasangira umuziranenge none wigize nyirabyavu sebyondo n'amakara n'ibiki byose mu by'ukuri waracafuye twaricafuje bavandimwe icyaha cyaratwanduje tujya mu isayo tugera igihe twumva kuba mu cyaha bituryoheye burya rero iyo waryohewe n'icyaha uba wapfuye imana itutabara muri n'inyangamugayo inyangamugayo abantu iyo uganira n'abantu bakatirika nta nyangamugayo zikibaho no mu
wasenga ntanyangamugayo zikibaho umuntu arasenga akiba agasambana akica akabeye uri nyangamugayo umuntu ava gusenga adashobora gusuhuza uwo bahuye umuntu arasenga adashobora gutanga amahoro imana ihindure imitima yacu kugira ngo tuyigarukire na ivanjiri ntagatifu turayisanga kwa Mariko umutwe wa mbere umurongo wa mbere kugeza kwa munani intangiriro y'inkuru nziza ya Yesu Kristo umwana w'imana mu gitabo cya Izayi umuhanuzi handitswe ngo dore nohereje intumwa yanjye imbere yawe kugira ngo izagutegurire inzira tuzi ko Yohani Batista ari rya jwi ryuvugira mu butayu rya jwi rihamagarira abantu guhinduka Yohani Batista rero iryo jwi rivugira mu butayu rirangura ati nimutegure inzira ya nyagasani muringanize aho azanyura hari igihe nyagasani ashaka kudusura akabura inzira hari imihanda iba irimo imikuku irimo bariyeri irimo ibikirimo ibiki hari igihe nyagasani imihanda igera iwacu iba idaharuye akaza akanyerera agasubirayo akaza agasanga umuteza imitego ya shitani akongera kwigendera tegura inzira za nyagasani kura induru mu nzira ya nyagasani kura amahane mu nzira ya nyagasani kura icyaha mu nzira za nyagasani muvandimwe ngaho reba niba inzira yawe itunganije Yohani Batista atunguka mu butayu yamamaza mu bantu batisimye kwisubiraho kugira ngo bakire ibyaha maze intara yose ya Yuda ikagenda imugana n'abaturage bose ba Yerusalemu nuko bakabatizwa nawe mu ruzi rwa Yorudani babanje kwirega ibyaha byabo Yohani yambaraga umwenda uboheshejwe ubwoya bw'ingamiya agakenyeza umukoba yatungwaga n'isanane n'ubuki bw'ubuhura yamamaza akavuga ati uje nkurikiye andusha ububasha sinkwiye no kunama ngo mpfundure udushumi tw'inkweto ze yewe n'ababatirishije amazi nawe azababatirisha bamutagatifu dusigaye duhura n'abantu biyamamaza bo ubwabo aho kwamamaza Kristo njyewe muranzi ese muzi uwo ndi we igitangaza Imana yankoreye ibikomeye bavandimwe Imana idufashe abaye tugaragaza Yohani yagaragaje Yesu dore ntama w'Imana uruja nkurikiye naho twebwuje dukurikiye tumuca umutwe kugira ngo atazanatugeraho akamenyekana mureke rero twicishe bugufi kandi tumenye ko hejuru yacu hari Imana tukaba n'ibiremwa twe rero usibye no kuba twakwamamaza nyagasani ntitunamwemera mu by'ukuri usanga tujandajanda ariko Yohani yarigomwaga akabaho nk'umuntu wigomwa buri gihe ariko myambaro ye ari no ku byo arya murebe uburyo twambara umuntu agahangayikira imyenda umuntu agahangayikira ibyo yambara uzi uko ariho abantu basiba misa kubera imyenda imyenda akavuga ati jyewe imyenda yanjye ntabwo ijyanye akaba yikuyemo ayihujemo arica Isaya Mesi mugereyeho undi ati njye sinateye ipasi akaba asibye misa imyenda n'inda hari abantu basiba misa batetse nagira ngo mbabwire ngo muri mu cyaha urarya gusa ibiryo by'umubiri bizakumarira iki mureke rero Yohani Batisita atubera urugero yambaraga gikene akarya gikene agashyira Imana hejuru twebwe dushyira Imana hasi tugashyira inda hejuru n'icyubahiro no kugaragara abantu bose bambone nibakubona se bikumarira iki Imana idufashe idusure muvandimwe uyu munsi ufite amahirwe yo kumva ijambo ry'Imana Yohani yabatirishije amazi ubu iruhande rwawe hari ubatirisha Roho Mutagatifu akira Yesu maze uhumuke amaso unezerwe kandi ugende ufite ibyiringiro Yesu akubi hafi akumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amen.